twari turimo kuvuga uretse wenda ko mbere twari tuvuze kuri kote y'abakobwa wamenya gute uyu musore uje kurambagiza ko nta gahunda afite ariko se ubundi ni ryari dushaka kuvuga ko umusore yagiye kurambagiza mu mafuti ni igihe uje udavuze intego yawe igihe igiuje ugatanga ugasaba ugo rukundo utavuze intego yawe dufite abantu benshi bashaka urukundo ariko kukabaza kuki urushaka nta ntego kuko intego y'urukundo ni urugo nimba mudashoboye kuvuga ku munsi wa mbere wa kabiri kuri gahunda ya mariage uri mu mafuti ahubwo twirebere kuri wa muntu noneho ufite gahunda ya nyayo ni ryari umuntu ashobora kuzana abandi bantu mu rukundo kuzana abandi bantu Gabriel igihe wazanamo abandi bantu nuko biravuga ngo ntabajyana batabanje kumvikana yego bivuze mbere yuko mugana abandi bantu mubamenyesha gahunda yanyu mugomba kuba mwembi mwumvikanye ku rugendo mutangiye iyo mumaze kumvikana ariko rugendo nibwo mujya kureba ababyeyi mujya kureba abashumba mujya kureba nanone nimwe kujya kureba Kigali yose nukuri sinzi nje Okay, ni bonete yise kuzana abandi bantu mu rukundo. Ikerezo ko